Urukwavu n'umuhari. Urukwavu rwuzuye n'umuhari, bukeye rurawubwira ruti: "Ngwino twihingire umurima, tuwuteremo ibigori n'urutoki." Umuhari uremera, ariko ubwira urukwavu uti: "Ko ntazi kurira insina, urutoki nirwera imineke nzayimanura nte?" Urukwavu ruti: "Njye ndi umuhanga mu kurira ibitoki, nibikomera nzajya mbimanura." Nuko bihera ko bihinga umurima munini cyane, biwuteramo ibigori n'urutoki rwinshi. Urutoki rumaze kwera, urukwavu rubwira umuhari ruti: "Ngwino tujye kureba ibitoki byarakomeye, bimwe byananekeye hejuru." Nuko biragenda, bigeze mu murima, urukwavu rwurira insina ngo rugere hejuru, rwimanyurira imineke rwirira. Umuhari urarubaza uti: "Ko nduzi nta mineke unagira, bite?" Ruti: "Buretse gatoya, ndacyatoranya imyiza, kuko nduzi kino gitoki kitaraneka neza." Rugumya kwirira imineke ngo rurumva ko ihishije. Rumaze kumva aho rugejeje, rubwira umuhari ruti: "Kuyimanura ubu ni ukuyangiza, kuko itaraneka rwose. Reka tuzagaruke ejo, ahubwo reka nze mbe nkwigisha gukorera urutoki." Umuhari uti: "Sinkwemereye, keretse ubanje kumanurira imineke, naho ubwenge ushaka kumpenda nabutahuye kare. Niwanga ndagutsindaho." Urukwavu rubonye ko umuhari urakaye, rwibuka ubundi bucakura, rwirebesha ku gitoki cyari hirya yarwo, ruhera ko rubwira umuhari ruti: "Yoo, uzi uko twabaye abapfu kare iyo dushaka imineke myiza kuri iriya ntuntu we! Dore inyoni zirenda kuyitumarana. Reka manuke nduhuke gato kuko maze kunanirwa, maze nkugerere ku cyo wifuza, wumve uburyohe bw'imineke y'insina zino wajyaga ubarirwa." Umuhari uti: "Ngaho umanuka, ariko niwongera kundyandya ntumve imbere." Nuko urukwavu ruramanuka, rugeze hasi rugerageza kwiruka, umuhari uba warusingiriye. Ugiye kurwica, rurabwira ruti: "Uranyica ngiye kukumanurira imineke?" Ako kanya bigaruka kuri ya nsina, urukwavu rurongera rururira, rumanura imineke, ruhereza umuhari, nawe urarya urishima. Kuva icyo gihe urukwavu rucika ku ngeso z'ubusambo n'uburyarya. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi, kandi utazi ubwenge ashima ubwe. Niba wakunze imigani nk'iyi ngiyi, nkorera subscribe kugira ngo ujye ubasha gukomeza kuyikurikirana umunsi ku munsi. Ciao ciao.